Muhammed sallallahu. Mana yanjye, niyemeje kuba umukire, maze undi wese. Ariko Sultani, Sultani, Diane, Diana, Diane. Karame, papa. Ariko sha, igihe mba nabahamagaye ntabwo mwamwumva. Va hano ngaho nkubwire. Ndakumva. Nkahamagara nkabira, eh? Uragira ngo nsabe ihene? Niko ni ibiki? Muri stock hasigayemo iki ko mudaheruka kumbwira ngo mpaye? Erega umuceri, ibishyimbo n'amavuta bimaze gukendera. Ariko aho nimugira ngo njyewe ndi beneri, ayo mafaranga ndayakorera. Ako se papa, erega tuba twatetse. None se wowe amanywa, ijoro, erega nta nubwo duheruka no guhaha. Urabona hashize igihe kirekire. Twagira ngo mba mpahira ikigo cy'ishuri. None Sultani aragana he ngo tubariwe tujyane? Surutani se, Surutani nahoze mureba hariya hanze. Nanjye nari ndi mu byo ngo hariya mu rugo sinzanagiye, ubanza yitabye bagenzi be hariya hanze. Umva rero, ugiye kumunshakira. Njye kano kamwangiye kujya ku isoko. Uhita umubwira ahaza agenda buyaga ansange ku isoko. Yego, ndakumva papa. Reka ngende ndebe hanze ko namubona. Nta kibazo, mukubwire araje umusange ku isoko. Mbere y'ibindi byose, ugenda umpereze ka gakote kanjye nigendeye. Ntabwo ngenda nambaye nk'abana b'iki gihe mwe mwigeze. Eee, nari nanayiteye ipasi, wagira ngo nari mbizi neza ko Genda uryambaye. urinsanire, banguka, banguka. Ubu ngiye ku isoko. Nimwakire. Uzanamereze. Gusa ubwo nta kintu ari bwitwazera. Mubwire azane umufuka, kandi yitwaze n'umukarani umutwaza. Ariko se ko nshimye nambaye ikote, ndajyana ino sokoroki ku isoko? Ariko n'umusaza ntawe nseka. Erega jya ucya papa, jya ucya, nibyo by'ino minsi. Gira vuba, nagiye. Ntabwo nta kindi kintu mfata mu rugo. OK, sawa, reka murebe. Mbere Uhoraho ngira nti: "Uri data." Ariko mwana wanjye Gikundi, ye Gikundiro we! Karame. Enda hano tuganire. Enda gusoma. Shika ahangaha. Nahageze papa. Mwana wanjye rero, tugiye kuganira, dore ko abakobwa b'iyi minsi ngo musigaye musuzugura abantu bakuru, nta muco mukigira. Gusa nanjye ndasuzugura? Mwana wanjye, ntabwo ibyo bintu njya mbikumvaho, ariko abakobwa b'iyi minsi basigaye basuzugura. Kandi niba ugendana n'abakobwa basuzugura inshuti zawe, nawe ejo bundi wabyandura. Oya, njye ntabwo nzasuzugura. Mwana wanjye rero, rwose umaze gukura, umaze no kuba n'inkumi. Umaze kuba inkumi se mwana we? Yego papa. Ubu nyine bivuze ko ubu nyine utangiye no kurambagizwa. Mwana wanjye, ni ukuzanshakira umukwe mwiza nyine. Nturambagizwa? Oya. Nanjye ndakuzi, narakwibyariye, wimbeshya. Niko, ntabwo mbeshya? Nyine usibye ko nyine Mbwira. Iyi ni umusore umwe. Icyo Nyine. mbwira. Ni umusore umwe witwa Sultani, umwe wenyine. Arakurambagiza? Oya. Ese uwo musore bimeze bite? Nyine nabonye tutari ku rwego rumwe. Zamura, ntabwo ncyumva mwana wanjye. Nyine nabonye tutari ku rwego rumwe, nyine natinye kubimubwira. Uramutinya? Oh, mwana wanjye se, nuko nyine, ariko ubwo mukunda nta kibazo n'ibyo. Ariko rero mwana wanjye, icyo uzajya ushaka icyo umbwira nzajya ngufasha, kuko n'uyu mwana wanjye mfite, urabona ni wowe turi kumwe. Ikintu cyose uzajya ushaka ujye umbwira, nzajya mbigufashamo. N'uwo musore nzakugira inama, uzabimubwira rwose mwana. Yego papa, urakoze. Yego, ngaho icyo subira mu turimo twawe, nanjye mbe nisomera igitabo. Yego. Yewe yewe, Abantu tubakubise ikintu bita agakumba hariya hirya mu isantere. Umva, gabanya Ibitego ubugambo. 4. Gabanya ubugambo ko dede warakwica. Reba nk'igihe yiriwe guhamagarira ngo ugende umusange ku isoko mujye guhaha, none rebana n'ubu ngo Telefone ngo amakarita, ngo udukumba, ngo udusimba. Ibyo Ibyo se se ni koko ibiki? aranguye? Umva ngo genda ufate umufuka ushake n'umukarani mujyane mujye ujye kumureba ku Agiye isoko. guhaha. Urabizi neza ko ibintu Arangurira na byamaze za gutendera. jimbiri, arangurira na za jimbiri. Oya. Oya, ariko ntaho ngiye. Kubera Zamani ko kure imyate mu nzira ugende cyangwa ubireke. Njyewe tumaze mani gutsinda abantu, ngiye nibereye mu munyenga wo gutsinda abantu ibitego. Mwamaze umva Ashaka kiswaga. umukarani, ashaka umukarani. Ase bundi wagiye wumva mani. Ashaka umukarani. Ese Ahubwo wajyanye umufuka ubundi ukajya ubundi guhaha. twasubiyeyo tukajya kubatsinda. Keretse niba mwari muri gukina pasa none se kubizi ko Umva, arizo nzi. Harya ntabyo uzi. Atu tugenda. Uretse ba Sultani. Uzi ko ari wowe nanjye ndababonye mbona nibo neza neza, reba neza witegereze. Ndabona ari Sultani. Kandi Sultani nanjye namubonye, siko namwe uzi ko ari we n'uturinete we. Sultani ndamutinya mana yanjye. Umutinye si umutinye, ariko nawe sister nawe mbese Sultani umutinyira iki? Sultani ngo nuko ari umwana wo mu ngagari se? None se mbona hari icyo abaye. None se ntarya bugacya ukaramuka nawe akaramuka. None se turamuka kimwe cyangwa turya kimwe, we ntabwo ubizi. Ibyo nta kintu bivuze, mukubwire ko umukunda sibyo, nibyo byaba byiza. Utabivuga cyane. Navuga ikizimanuka bibiri. Umva bro, mbabarira ubimubwire gahoro. Ntacyo. Barahageze, ceceka twumve. Sultani, Sultani. Abakamaniga. Umeze ute se? Sha sawa bro. Ni fresh, ni fresh. Ndakubona mu turinete uburyoshye Bite cyane. se? Meze neza no ku kagofero ka New York. Tuba tugiye. Ya, Bro, meze neza se? shana ariko. Kwemera gusa mwana. None- Ndakwemera. Genda Uvuye aho, bro. ugabanya ubugambo mani. Nyine urebye tuvuye hariya haruguru, tuba turimo tugenda dutembera. Biri aho ngaho. Aho, natwe twari tuvuye mu isantere nyine, Mwe muvuye dusa mu isantere? nk'aberekeza mu rugo. Nyine Ewa. uko ubibona nyine urabona ndi kumwe na sister wanjye. Sister wanjye nyine numva avuga nyine ngo bari ngo agira nyine inyana aragira. Iki? Aragira nyine. Ngaragu. Yaragiye kubwira ko nteka ibiryo birimo umunyu mwinshi cyane. Kandi dukunda indagara. Ndumva nawe Ariko ameze kirazimura. Ntabwo yarusha uyu rero. Uyu nguyu nawe mu rugo. Icyo yibagiwe ni ibanga. Ibanga nicyo Ibanga yibagiwe. nibyo bibagiwe. Yes. Musajye mukota. Ase mani agireka kunsebya. Ndabe. Ukuntu badusebeje. Aya mani. Ukuntu badusebeje. Eh, bro. Aya ntabwo mbi. Cyaze nta kibazo baba badutaye utuntu Ariko natwe, tw'ubwenge ariko ariko natwe, ntari. ariko Bro, natwe. Hari igihe tuzahura. tuzihurira Ako se ku tukiganira. gasantere ko mutajya muhagera ubu uzi ibintu Gasantere se. dukoze tumaze gutsinda abantu agakumba ewa. Uzi ikarita iba ihari se? Ubundi wese uzi gukina imyundo imana. Ndabizi. Haba harimo arazaza Oya, imyondi ni iyanyu. Abagabo n'abasista abakobwa barabibagiwe. Turi kumwe bro. Reka tugere mu rugo. Nta Ntarebe. kibazo, turi kumwe nyine. Sawa. Diane, ndakwemera gusa mani. Shana hari imana ku mutima ku mutima. Na bro wawe uriya bita ntuza nyine. Sultani mujye muganira. Sultani nyine tukarenge tukamereza ko bari abantu badutayemo rero. Nawe ugira utuntu tw'utugambo uretse no mubwiye ngo ubivuge gahoro ntunesha abantu. Utugambo Basista we kabyumva. Ariko wambwiye ko umukunda, sinambwiye ko umukunda cyane. Nese ko nakubwiye ngo ubivuge gahoro. Ariko mbivuge gahoro, rega buriya urukundo ntabwo rwihishira, n'ubundi isaha n'isaha yaza. Nakubwiye ngo ubivuge gahoro nabyumva uragenda Gahoro uvuga cyane. Ese Ridoya na sisita bavuga ati kari akantu nta hantu muhuriye. Nutuma ntera ibuye we nakirya inkongi ubundi wajya ugabanya amagambo. Kandi sister njyewe uzi mba nkukorera umuti ukanga kubibona. Ariko man, urukundo rujyaho rushaka sibyo? Ntabwo urukundo rubanura, ntabwo ruya ngo mu bakire Ariko ngo mu nyine bakene ntabwo ngo mutoya ngo mukuru. babitangaza, ntabwo babitangaza. Ntabwo Si babitangaza. wagira ngo wari uri kwamamaza none se. Ubu rero birakurakaje. Sawa nyine. Birambabaje. Birakubabaje. Birambabaje. Sister mwajyana, njye ntabwo nzongera kukubwira. Urumva? Nushaka ruzakubyimbemo ruguturitse, urumva? Oya, Ugende rushaka ruzagutumbisha Oya, umweru. ubutaha nyine ubutaha Njye ntabwo uzabivuga bindeba, ariko urumva? ntabwo uzabivuga cyane. Nushaka uzagende ukubyimbamo rugutumbisha umwoyo. Njye ntabwo ibyo Basi bindeba. ubutaha, basi ubutaha bro, basi. Ah, njye ntabwo ngiye umuntu. Ubivuge gahoro. Ariko mbivuge gahoro gute? Nyine ubivuge gahoro nongere kubivuga. Njyewe ngukorere umuti, urumva? Nkubwire umuntu ko umukunda, sibyo? Sibyo byarakunaniye? Ibyo byaragutumbyemo waragiye ukabirwara, none ngukoreye umuti. Nyine wari ukoze, basi ndagushimye, basi wikwivumbura. Aya njyewe ntabwo umuntu unkora mu mutwe mani. Oya, Njyewe nawe basi nkubwiye basi ibintu. ndagushimye nyine. Tugere mu rugo. Basi nyine wirakara Aya, ubutaha. aya, oya. Nyine wirakara ntari. Iki se? Wirakara nyine ntari. Ndakwiyamye ibintu by'inkundo ntabwo nshaka kongera kuzumva ubimbwira, ndakwiyamye. Hey, n'ikindi gihe Basi uzamfasha. Aya ntabyo kugufasha. Basi N'ikindi gihe uzajya ubitanga. ndakwiyamye, n'ikindi gihe ibintu by'inkundo sinzongeye kumva unabimbwiye, urumva? Birangirira aho, ibyanjye nawe birarangiye. Basi ibyo. Ndakwiyamye, ntuzongeye kubimbwira ngewe. Basi bro, basi Oya, mbabarira. ndakwiyamye. Basi mbabarira. لا إله إلا الله. يا رب العالمين، صل على طه الأمين.